nibisimba binsangaga mu nzu muri ibi bihe by'imvura ivanze n'umuyaga bigoye cyane. Hari inkuru y'umukobwa wibera mu Kibuti nacyo gisakaye uruhande rumwe rw'amabati ashaje. Amajoro ye menshi imvura irari munyagira aho yibera Musayo ibyondo akaba yaragerakiranyije ibiti agashiraho ibyatsi ndetse n'ikirangiti. Uyu mukobwa amaze igihe kinini mu gahinda kavanze n'ubwoba. Aya nyamaswa ziba zishobora kumusanga harara kandi agahorana n'ubwoba kashobora gukorerwa ihohoterwa igihe icyo ari cyo cyose. Ba ntago nsinziraga kubera imvura n'imbeho. Nta muntu wigeze mfasha rwose. N'ubundi barahagira bakavuga ngo maza ntari muzima ngo mbese umuntu uraraga muri iyi nzu ni muzima. Ubwo rero bamvuga ndi kumva ngaceceka ngahora. Nanje ndicaraga mu bwanje nkarira natekereza ngavuga ngo Mana iherezo ryanjye rizabiriye. Kagira agahinda karira ngo nyagasubize amaso inyuma. Natekereza ukuntu ndi mfubyi nagira uwo kundengera. Vanjanya kure ngahangayika cyane ngize no gukora abandi abandi mu buzima bwanje buzarangira gute. Urani n'ibisimba binsangaga mu nzu n'inyoni zose urani ko zigiye muzahoze ziri kutorizaga mu ziri kuguruka mbe ubuzima mbayeho n'ubu Reka dusuze mwese abakurikiye Abimana TV nkomeza kubabwira ngo amahoro y'Imana kandi aho muri hose turabizi ko Imana ikibarinze abari mu bibazo mwihangane niko mwisi bigenda ariko amaherezo ibibazo bijya birangira. Reka tujye dukomeza kwizera hano imbere yanyu rero muraza kuhabona numwe mu bakobwa nshaka kugira ngo tuganire nayo ku mateka cyangwa se ubuzima bwe bukomeye kandi burimo ibibazo bitandukanye. Ngira ngo atangira twibwira nitwa Ntawe Vestina ndi umukobwa. Witwa Ntawe Vestina? Ntawe Vestina. Ntawe Vestina ndi umukobwa. Uri umukobwa? Ufite nk'imyaka ingahera? Nga 38. Maze kugira imyaka 38. Hanyuma rero tubonye inzu ubamo biradutangaza cyangwa se tubonye ubuzima ubamo biradutangaza. Byagenze bite kugira ngo ugere kuri iyi nzu imeze nk'ikibuti ariho wibera cyangwa se ariho witurira kandi ubaho wenyine? Nabonaga ari ahantu imvura igwa amazi ashobora kugusanga mu nzu. Tubwire byagenze bite kugira ngo bigire ahantu? Njewe aha hantu ni kwa mama ni iwacu. Ubwo rero njewe ndi imfubyi niko mba muri iyi nzu. Iyi nzu rero ni ba mama bayisize. Ndererwa ahandi ubona ndereweho arapfa biba ngombwa ko bavuga ngo dore inzu ya nyoko ngo ni iyi. Nuko rero banyijemo guca. Iyi nzu nabonye yubakishijwe n'ibiti n'urubingo n'ibyondo. N'ibyondo. Icyo gihe hari nka ryari winjira muri iyi nzu? Hasize nk'imyaka nka 20 nka 18. Waje kuhaba wenyine icyo gihe? Naje kuhaba njenyine. Ariko se nahariya nabonaga hapfumutse amazi agusanga mu nzu nuko byari bimeze cyangwa yakomeje kugisaza? Yakomeje kugisaza ntabwo ari guca yari imeze. Kugeza ubwo amabati acitse ndabona n'ibikenyeri bayubakishije bigaragara? Byaracitse nabyo n'amabati akaza arahunguka. Akomeza arahunguka? Garagwa hasi. Hanyuma kugira ngo bigere inzu isenyuke gutya nta muryango wari ufite byibuze ngo bagufashe cyangwa se nawe ukore uturaka? Mbwira. Nta muryango mfite. Uturaka rero ntabwo naje gukorera nk'igihumbi ngo mbonayo gukora inzu. Gukorera igihumbi ku munsi? Ko se ni buri gihe cyangwa ni? Oya, iyo nakibonye ndagikora, ntakibonye nkaburara. Wikoreye igihumbi ku munsi? Wakoze iki rero? Mba nabagaye. Mba nagiye kugaragara nk'umuntu? Yego, naga ngafurira umuntu. Ariko se iyi nzu yawe irashaje rwose mu buryo bugaragara. Ndabona nawe wagiye urunda amabuye upfundamo amabuye kugira ngo bitagaragara. Najaga nashiramo amabuye ariko bikanga. Bikanga? Ariko uko mbona n'ibiti se inswa zabimaze, ibiti bigize nabyo biri kuza birasambuka, nabyo biri kujya bivamo. Umusukuru watondagiraga ndi kuwureba.
wenda ndashaka kugira ngo twinjire no mu buzima bwa buri munsi ubaye ukabona icyo gihumbi rimwe na rimwe ukaje ukagitekamo ubundi usuteka gute cyangwa se ushobora gukinga gute ko nubundi hose harangaye urebye ntago nkingaga nubundi habaga hikinguye ngira ubwoba rero nkagira ngo bansanga mu nzu ubwo ico gihumbi rero cha buri munsi nico ndyamo kagura misabune kabona mutuvuta ubwo nta kibonye nkicara itakibonye ricara nta gushobora gukinga rero ubu ngubu niyo wanakinga abantu baza kabifata ibiri mu nzu barabijanaga n'ubundi nabonye rero ari inzu ni inzu yarobotse ni inzu amazi gusangamo ninjemo mu kanya nkandagira mu byondo gusa mbwira ijoro ryawe rero rimeze gute haba ku manywa cyangwa se haba nijoro babimeze bite ijoro ryanje amanywa gahora ari ijoro ntangira amanywa sinryama sinsinzira niyo sihema ku manywa izuba ryava nkaja kota akazuba ubwo numvaga ku manywa wenda ndi kuvugana n'abandi ariho byampesha amahoro kuko nijoro n'ubundi ntago nsinziraga ubwo rero ihema ryo bwaca mu gitondo nkaritirira ba nyiraryo ubuzima nta bindi bibazo bigutera imyaka umaze imyaka ingawe unyagirwa gutya ni myinshi cyane myinshi cyane maje kwiheba nzikwiheba nta bindi bibazo bigutera se birumvikana nimwe nahora n'ibazo nk'imbwe bashobora kugira ikindi kibazo none ukumva icyo kibazo nacu ndagifite ariko nacu kirampangayikishije kurara hanze nk'umuntu w'igitsina gore rero uba mu nzu yashaje yarobaguritse hasi no hejuru no mu mpande nyuma ntabwo ubujya ugira nta majoro abajura abantu bajura bajya bagutera bimeze bite baraza nkararampagaze imperutse kwikanga abantu nijoro ukoze kuri kuva ndikanga ngira ngo bangezeho ngira umutima ubwo bwakiye mu gitondo narwanje kwa muganga birumvikana kuba mu nzu imeze gutya noneho ndumva byaraguteye umutima ndwara ku mutima n'ubundi reka ngaruke rero gatoya ku buzima bwawe ko se nta bagabo bashobora kugutera cyangwa abasore ku buryo bashobora kugufata no ku ngufu cyangwa urarana umuhoro ukikingira ndikingira nkararana umuhoro ubundi nsa n'uraraga ku rugi mpegamiye ngo nahagire ikintu gikoma wenda ntabazi ubwo rero ntago nsinziraga sinryama sinsinzira mpora andi maso uhari maso nabonye inzu yawe hejuru hose ntihasakaye mu by'ukuri uwo wundi nyamaswa ntizi amapusi byose n'ibinyura hejuru bikaza hari ibyo mberutse kubona biri kunyuramo ibikitubwire nk'ubuyongwe buriya bujanaga ubushomba byuma bujanaga amafaranga ibigona nabyo byaraje bija mu nzu ndi kubireba byose ibyo byose birazaga ndi kubireba inyamaswa zinyura hejuru zikagusanga mu nzu zose zinsangagamo ndyamye kubera ubuzima rero ubayemo rero umuti wageze warwara umutima kubera ubuzima ubayemo narwaye umutima ndahahamuka buriya narakutse nabaye nk'igikuke mbega nta rugingo rwanje rwose ruzima ruhari unabonye ufite umusarane ari uduti wagiye urambikaho rero n'ibishwangi byose naratwikiriye nabonye n'aho uryama aho uryama nabonye ari ukurundarunda ibyatsi ni ibyatsi by'ibiharaharo bino bakuramo ibishimbo nibyo nashaje niryama ndaryama gase ko ndasinziraga kari ukurara mpicaye ni ukuraro hicaye gusa none usengera ahagana ubundi muri ADPR hano kuri ADPR ku cicaro kuri paruwasi ya Butete ntabwo uri umuririmbyi se ubundi n'umuririmbyi byose ntabwo ubikora oya nta nabishobora kubera ubwo buzima bubi ya nk'abakristo rero ntabwo abakristo bajya bagusura cyangwa se pasiteri mu by'ukuri abakirisitu ntabwo mbonaga kugusura se pasiteri ntiyari yagira ahangaha ngo arebe ubuzima ubamo kuko nta ntebe ugira usibye ko niyo waguha intebe nta n'ubwo wabona ahantu ho kuyishyira sinzi niyo waguha n'icyo guteka sinzi n'icyo wanagitekeshamo nta n'amasafuriya mfite nicyo nahoze nibaza itorero ntabwo ryigeze rigera ahangaha ngo rirebe ubufasha ryagufasha ntaryo ryageze hano
Kuki se utigeze nabwira ngo muzansure mureye ko mwamfasha? Buranje nabuze nti ntagiye mfite n'ubundi nti ntaba babwiraga narihoreye ndaceceka ndahora. Ubundi ko ntagiye ufite cyo kubaho mu isi n'ubundi. Kuko nje nariyanze n'ubundi nariyanze. Ndabanga kubaho kwanje kundutira gupfa. Yihangane. Yihangane. Yihangane niko mwisi bigenda ariko burahari Imana itabara. Nk'umuntu usenga ugira icyizere burya ushaka kugira gutyo ukabona Imana iragutabaye. Ngiraga ibyiringiro ariko nabona ubuzima bukomeje kuba imbere yanjye ngakomeza ibyinjiye bikamera nk'ibimvuye mu gatoya. Ariko se mu by'ukuri ndabona ahantu tuye hari n'inzu nziza nta nari nk'abantu bigeze bagira gutya abaturanyi cyangwa se mu mudugudu ngo babikoranye gutya bakubakire nta rwose naba mbeshe ntawe nta nari mu mudugudu uraza kugusura se cyangwa umurenge ngo ntago rwaje kunsura n'umuganda ko nabonye harabona ugeze kubona hano hejuru bubakiye we ntago biko kibatigeze bakugeraho ntago rwose kandi ku nzira ariko ntago reka cyo ntago babyitayeho ntago bigeze babyitaho komera wihangane buriya rwose no kurira biraruhura ariko humura n'ukagira ikintu nuko ntukumve utekereje ko uzapfa cyangwa ngo umve ngo ubuzima bararangiye uri Imana igihindura amateka Imana ishaka kuvana muri ubuzima umeze gutya Imana ikaba yaguhindura amateka ikaba yaguhindura n'ubuzima ariko iyo neze n'umutima wanjye uruhukaga iyo wizeye nibwo umutima uruhuka hanyuma rero iki kiganiro kizagera ahantu henshi kizagira ahantu henshi niyo mpamvu nakubazaga ubuzima bayemo muri iyi nzu imeze nk'ikibuti imeze gutya ariko ikibazo cya nyuma abantu bazambaza ndabizi bazavuga se uyu mukobwa ugize iyi myaka nta muryango nta se wabo nta nyina wabo kuki bo batigeze bamufasha ntabo mfite ntabo ufite abo bose ntabahari kuko mbafite ntago mba ndi mu kiburo arakimeze guca ako saba abaturage iyo babonye ubuzima bayemo ntago bavuga ngo uri umusazi kuko ntekereza ko kubona umuntu ari mu nzu imeze gutya cyangwa bavuga ngo ni umusazi ubunini ko bavugaga ngo ntawe ndi muzima gute baravuga ngo mbese uyu muntu ngo uraraga muri inzu ni umuntu muzima nanga ni inyamaswa n'abagenzi bari kugenda niko bavugaga bakabivuga ndikumva ngaceceka ibyo ntibigutera igikomere kubona abantu bari kukuvuga gutyo birushaho kongera n'ubundi ukongera umutima wanjye ukongera ukababara ya abantu bazabona iki kiganiro rero cyangwa se tuvuga urugero wenda singiye kuvuga abantu kuko abantu bashobora no kutaboneka ariko mu by'ukuri niki wifuza nk'umuntu ukubonye yagufasha icyo nifuza niko iyi nzu nayivamo nkabona aho kurara n'ubuzima busanzwe wenda no ku mirire n'amasafuriya uko ubona ko ugeze mu nzu nta safuriya mfite yo gutekamo nta ntebe ntawe kuryama nta ntawe kuryama mfite niyorosa mbonye ari ibintu by'ibishwa n'ibiharaharo ndaragaho ntabwo ndaraga nicaye ubwo rero ibyo byose nk'abandi bari kumva icyo kiganiro bareba ukuntu rwose bansanaga bakoreshejwe n'Imana bakoreshejwe n'Imana none se iyi nzu uvuga ko ari iya mama wawe ufite ibyangombwa byawe by'ubutaka iki kibuto ufite ahantu ubutaka bw'ahangaha bwubatsura ufite ibyangombwa byawe ndacyafitiye uracyafitiye ku buryo uramutse ubonye nk'abantu bagufasha bakabumba amatafari iyi ndagifite byakunda nta mahane byazanamo n'ubu babikoze nta mahane byazamo ntabwo wigeze ujya ku murenge aya ntabwo nagiye ku murenge ya kandi umurenge nago gusa n'uko wanyirengagije gute kuko naze gute ifu yarahageze ntacyo yakoze ubuyobozi bwose bwarageze nta kintu bwigeze ntacyo yakoze ya ndumva rero bigoye haba ku itorero n'abaturanyi ndabona nta kintu kimwe bigeze bagufasha amakiro yonyine yateze ku Mana hanyuma reka mbwira abantu bose bashobora kubona iki kiganiro birashoboka ko uyu
nyaromba dushobora kumufasha akaba wenda hageze abantu babumba amatafari bamwe bakabaka fondasiyo kuberako nubundi kuvuga ngo wamwimuruka mukodeshereza inzu byaba ari ikintu kiri hejuru cyane kandi yonda kitatanga umusaruro ariko mu gihe umuntu yagondagonda kazu gatoya niyo kabe k'icyumba kimwe ariko atanyagirwa atameze nkaho bamugihuru atameze nkaho atamwishamba nakeza ko niwe wabufite itungo ryawe ritara ahantu ntago itungo ryawe urifite ufite itungo ryawe ntago wakemera ko rirara ahantu rero reka ningiye buri muntu wese ushobora kubona iki kiganiro biramutse bigukoze ku mutima iyi nzu ntekereza ko nigiye kimvura kigiye kuza itazamusiga amahoro twajya kumva tukumva ngo wenda nibi bitarimo ngo byagurutse cyangwa sinakaba yasiga ubuzima rero ku bantu mwese mukunda imana uyu ni umukozi w'imana n'umunyamasengesho ariko abahe mu buzima bugoye cyane ku buzima buruhije n'ubuzima buteye agahinda ngira ngo mukanya ndaza kubereka amashusho y'uburyo iyo winjiyewe ugira ngo winjiye mu kiraro cyangwa se mu kibuti ubujabagira ibyondo hagize uwamufasha no guhera no kusaso nabonye rwose ari ibintu by'ibishwambagure ari ukurara aho ngaho gutyo gusa yavuze katana shobora kuryama ngasinzire hagize uwamubona rero cyangwa se kwifuza kumufasha yamufasha ahubwo natubwire nimero tubwire nimero yawe ya telefone 0788 28 28 62 362 ongera uyisubiremo 0788 28 28 62 62 0 nyuma ya 6 ushiraho 0 gashaho 2 ntago nyumvishe neza 0788 cyangwa ntago yize inyuma ya 6 yaba ubona 0788 0788 28 gatandatu gatandatu zeru zeru kabiri niyo nimero yawe urakoze kandi ukomeze wihangane imana nihindura amateka n'imana ibasha guhindura ubuzima turabizi ko igihe kimwe yazaguhindura ubuzima imana ikakugirira neza yego komera kandi wihangane